Duheruka muri episode ya 5 Kalisa ashaka gufata Olivia ku ngufu. Dutangiye twumva hari uri kurira cyane ndetse aboroga. Mu kwitegereza neza, na Olivia akiri muto cya Kalisa kimaze kumufata ku ngufu. Olivia ari kurira cyane. Naho cya Kalisa gihagaze inyuma y'urugi kigamba kiti, "Nzibeshye ngiye wo mbyumvana. Ubundi se wandigaye ko abantu bose bazi ko wigize indashyi. N'ubundi ntawa kwizera wa kirumbo we. Uzongera uvuye hano uzambona." Cya Kalisa gihita kigenda. Olivia we nta n'ijambo yavugaga uretse kurira gusa. Yarariza arahogora yibaza ikintu yewe yaracumuye ku Mana gituma ibibazo byose ari byirundaho. Muri we ntiyakuraga ibintu byose cya Kalisa cyari kimaze kumukorera ku ngufu. Olivia yakomeje kurira bigeze aranasinzira kubera agahinda. Mu kubyuka yumva nta gatege, yumva yiyanze ndetse yifuza no kwiyahura. Gusa ariko yibuka amagambo yabwiwe na Mutuzo yuko mu buzima agomba kujya yihangana ndetse yibuka ko yamusezeranije ko atazigera ava ku izima. Olivia n'agatege gake arahaguruka gusa n'ubundi akiri kurira ajya muri douche. Gusa mu kwira mu kiraro cyo muri douche niko yibukaga ibyo yakoreye ku ngufu akavuza induru ndetse akabona ni mubi kandi akumva yahumanijwe. Uwo niwo munsi Olivia yatangiye kwiyanga. Yatekerezaga kujya kurega icyo kigabo gusa n'ubundi akumva nayo ubusa kuko ntawe ari bumwizere ndetse bimutera ipfunwe rikabije. Avuye muri douche no gutitira yambaye vuba nubwo nta gatege yari afite ngo basi ahunge. Gusa amaze kwambara yasohotse mu cyumba cyageze ku muryango ujya hanze afunguye yumva harafunze. Agerageza imiryango yose gusa aza kumenya ko cya Kalisa cyamufungiranye. Ndetse mu busanzwe amadirishya yose yari ariho amagriage ku buryo atari bubone haca. Olivia yahise ajya mu cyumba cyarafunga yicara hasi yegamye ku rugi ararira cyane. Inzara yari imwishe nyamara we nta n'ibyo yatekerezaga. Yumvaga yakifiraho kugira ngo ngire guhuza amaso na Kalisa. Yaricarira nta n'agatege bigeze agaho n'igihumuri. Yongeye kwicara yumva urusaku rwinshi rw'uhunda icyugi. Olivia yarebye abona bwije arekuka gusa n'imbaraga zituma yicara arazibura. Ku rugi Kalisa yari guhundaho ikintu ashaka kuhafungura. Olivia n'imbaraga zivuza induru rwose arazibura. Cya Kalisa cyamenye umuryango kirinjira ndetse kibonye ukuntu nta n'intege zo kweguka gafite karyamye kuri sima kiraseka kiti, "Aha, sureba. Noneho urumva nawe agahenda bazanye umuryango wanjye. Uri kibi natari kandi uri umunyantege nke, wowe ntacyo uzigezaho." Olivia akomeza kurirabura n'imbaraga zo kuvuga. Inshuro ya kabiri Kalisa yongeye kumufata ku ngufu. Olivia ntiyigeze anarwana kuko nta n'intege zo kurwanisha yari agifite. Amarira ari gushoka gusa. Kalisa we byose yakoraga yabikoraga aseka kandi amutuka ngo ni umunyantege nke ndetse ko nta muntu uzigera amukunda ko agiye kumwiyangiriza kuko ari ikibi. Nyuma y'amasaha 2 nko mu masaha 9 z'ijoro Olivia yabaye nk'uweguka kuko yari yongeye arahwera abona cya kigabo cyagiye yaregutse afata utwenda twe cya Kalisa cyari cyatabaguye. Olivia n'amarira yashize yabaye nk'ikinya. Yari kurega gake gake yambara urukote rw'ozari rwa Mutuzo ndetse yambara n'urupantaro abonye hafi. Yegera umuryango ujya hanze yumva urafunze. Gusa aterura inyunda kuruta ku ngufu y'imbere ngo arebe ko hafunguka. Yakomeje gukubita kubwo amahirwe harafunguka. Gusa yari yacitse ibisebe n'intoki zatukuye. Yasohotse nta ntege ndetse no gucumbagira kubwo amahirwe agwa hanze y'umuryango. Dore ko bari batuye ahantu hitaruye abandi hameze nko mu ishyamba. Bwari mu rukera ari nko mu saa 10 z'igitondo. Olivia akomeza kumanuka yihuta ngo Kalisa atagaruka agasanga yacitse akamukurikira akamufata. Icyo gihe Olivia yari amaze kugira imyaka 17. Yaramanutse rero gusibuye riramutegaranyira gwa hasi munsi y'umuhanda ndetse ahitagwa igihumure. Olivia yongeye kwicara ari mu bitaro ndetse ari kumva amajwi y'abavuga gusa ari kwiyumvira kuri. Yumvaga atazi ahantu ari. Agiye kumva yumva abantu baravuze bati, "Dore arakangutse." Olivia yubuye amaso abonana umugore w'umuganga ati, "Bite, uranyumva?" Olivia atangiye kurira. Nibwo yatangiye kwibuka akarengane kose amaze iminsi akorerwa, atangiye kurira ndetse areba ku ruhande. Uwo mama akomeza kuvuga ati, "Uranyumva, umeze neza?" Gusa bari kumwe aramushishikesha ati, "Ibizamini byerekanye ko yagiriwe ihohoterwa, ntago ameze neza rero." Uwo mama aramwegera ati, "Shh, humura." Gusa Olivia akomeza kurira cyane ndetse abaganga babonye bikomeje bamutera agashinge kamusinziriza. Olivia yongeye kubura amaso abona hari umuganga n'undi umuhagaze imbere gusa ariko ari kumwe n'undi mugabo. Umuganga aramwegera amubaza uko ameze gusa Olivia yo kuvuga amarira agashoka gusa. Muganga abonye bikomeje arasohoka. Olivia mu kajwi gatura ati, "Kuki ndaha?"
Uwo mugabo aramureba ati nagutoraguye mu muhanda mu masaha 24 ashize yaguye igihumuro umeze nabi. Olivia mu kajwi gatuje ati murakoze. Uwo mugabo areba ku isaha ati njye nitwa Claude rero ntuye i Kigali. Nagira ngo ndebe ko woroherwa ubundi nkomeze urugendo maze no kumenyesha umuryango wawe ngo baze bakwiteho. Olivia mu kubyumva cyararira kurushaho ati nta muryango ngira. Uwo mugabo ati uranyihanganira njye ngomba kugenda nonaha. Olivia mu kajwi gato ati ese wanjyanye i Kigali. Uwo mugabo aramureba ati wa mwana wa Kigali si ikigoma, ikindi kandi njye byose mpanga amacakamo inyungu, none kugufasha ngo twara Kigali njye nakungukira he? Olivia ati nzi kuririmba. Claude ati nakizizwa n'iki kutabeshya? Olivia ati ntabwo mbeshya. Claude yakuyeho business card ayitereka imbere ya Olivia ati numara korerwa uzahamagare tuzavugana. Olivia ati hari ikintu nshaka kugusaba. Claude aramusubiza ati iki ko n'ibindi ntabyo ndemera. Olivia namarira ati ese wamfasha gufungisha uwamuhemukiye? Ibyo nabigufashamo gusa ariko niba ufite ibimenyetso bihamya ko ari wowe guhemukiye kandi wiyemeje no kuzatanga ubuhamya, igishoboka cyose njye niteguye kugikora. Njye sunyizeye bingana iki? Ntabwo nkwizeye nuko nta yindi mahitamo mfite. Ibyo ikirego cyawe ndagufasha bitangiye gukurikiranwa ubwo nukiri uzahamagara. Claude yahise amuha business card ati njye ndi manager umanaginga wa Star. Olivia afata business card ayitereka hirya ye yubika amaso. Claude nawe yahise asohoka. Claude yari yamutoraguye mu muhanda ubwo ari mu masaha 11 z'igitondo. Ubwo yaravuye mu gitaramo cy'umuhanzi yasanzwe managinga, gusa byari byanagenze nabi kuko umuhanzi yaje kuri stage yasinze ndetse aranabyangiza byose. Claude rero yatashye yaramaze kurakara, gusa abonye umukobwa mu muhanda yahwereye amutwara mu modoka yamujyana kwa muganga. Yumvaga asa n'ugiriye impuhwe umukobwa, gusa ariko byanamushimije ko uwo mukobwa azi kuririmba, kuko icyambere Claude yashyiraga imbere mu buzima bwe n'amafaranga. Olivia yagumye kwa muganga yitabwaho n'abaganga ndetse polisi kurugirana ikirego cye Kalisa arafungwa. Icyo gihe atangiye koroherwa nibwo yavuganye na Claude aza kumureba ndetse asanga ko azi kuririmba. Kuva uwo munsi Claude yatangiye kumanaginga ndetse arahirwa kariyeri yizamuka neza. Olivia akiri mu bitekerezo byinshi saa 9 z'ijoro yibuka isehe yumva hari umuntu uri kwinjira mu nzu ari kunyonyomba ndetse ahita yikanga cyane.